Tumaze kuvuga. Ntukabone abasore tutubaka. Impamvu ni abitwa ko dukunda. She what? Urugero, ejo usohokanye n'umusore. Jama gusuzi. Umusore ntaruhuka, ugatangira: "Nzanira inkoko." Hey! "Nzanira ka Hennessy." Jesu! "Nzanire n'agafiriti gashyushye." Ibyo bintu uba uri kwaka nyoko niwe urabyishyura. Ayé mi tèmi bá mi. Kubyara ari we ushinzwe no kugaburira icyo gifuka cyawe akacyuzuza. Jesu! Umusore mbonanye nkaho wamubwiye ati: "Genda uguremo nk'amabati angahe ngo tuyasohokemo." Nyagusohoka mu gihuru utaha mu kindi, urayasohokamo warayavunikiye. Abasore natwe habaho kutamenya. She what? Niba ukundana n'umukobwa abizi ko utubatse, buri munsi akwaka amafaranga, buri munsi dusohoke, uwo muntu aba akwifuriza gutunga inzu yawe. Ibintu tubisubire ibindi. Umuntu ugukunda aba ashaka kukugura. Icyo mutaramenya ni ugutandukanya abantu b'ukuri na ba bandi baba baje gutapuna. Hey! Abo ngabo nibo rero ukeneye kumenya, kuko nibo b'ingenzi. Wowe mukobwa uri kundeba, urahakana ko ibyo ndi kuvuga atari ukuri. Nureba nyamara uraza gusanga ari ukuri, bihuye ndetse n'ibyo ukora. Musore, waba uzi ikintu kikongoza kugura ibindi bintu n'ibyo utari ufite muri gahunda ukabigura? Nuko ajya kuvuga ngo chéri ngo dutahe, nawe ukaba uvuye mu mutwe. Hey! Dutahe se ko batazanye n'akandi? Barazana akandi se? Wibagiwe uko umeze ubundi mu mufuka? She what? Ibyo reka tubyihorere. Ahubwo se musore, waba uzi ukuntu iyo mutandukanye agenda gusa wa kiriya gisore ngo ni icyo kurya amafaranga gusa? She what? Kiba kibona koko nabana nacyo. Hey! Nyakuba mu rubuye rubundikiye amasese. Jesu! Nta nubwo aba azi ko asa n'akavoka kahiriye mu ifumbire yashyushye. Funke! Cyakora uzagira Imana ubinkura nk'ukubita we mugingo bawe. Jesu! Ubinkura Hey! Uzabona nari kubura. Nawe turi kumwe, kora subscribe dutwikane, ubone n'izindi video z'ubutaha. Ciao ciao.